Valentine duhuriye mu murenge wa Nyakabuye. Atwereka afite impano, aririmba indirimbo z'abandi bahanzi. Ugiye guhera ku ndirimbo yande? Vestine na Dorcas. Okay, twagiye. Ibitonyanga by'imvura y'amacumu wabihinduye nk'umuba w'imigisha, ndi mu rubanza ingingo zose zinaba, waramburanye utabaru wapfaga, wamagaritse nguma mu mvururu, mbere umugisha n'abamururiye, ntacyo banshukuriraga, ugihindura mw'iriba ridudubiza amashimwe, ntacyo banshukuriraga, ugihindura mw'iriba ridudubiza amashimwe. Kubera iki wahisemo kuririmba indirimbo za Vestine na Dorcas? Kubera iki wahisemo kuririmba indirimbo za Vestine na Dorcas? Impamvu nazihisemo kuvuga ngo wenda nizo nahisemo, nazo ndazikunda, kuko arizo nahisemo niko nzikunda kandi ndabakunda ariko cyane cyane amagambo arimo nanjye hari ahantu yagiye ankora ku mutima, yaranyubatse bitewe n'ibyo nanjye wenda ujya umuntu naririmba ikintu hari igihe ukiririmba ugasanga hari abo kiri kugenda gifashe bitewe nabo n'ibyo wenda umuntu agenda aburana. Biroroshye ko uzakora indirimbo yawe cyangwa hari izo ufite ubundi witegura gushyira hanze? Mbonyi ability, mbonyi ubushobozi. Hari iyo ufite ngo uduheho gatoya? Iyo mfite yawe yanjye iyo ngiyo nyine izaturwa nayo wasenze, n'indi yitwa ngo waturirimbiraho. Bene data, iki ni cyo gihe cyo gukorera Imana tukiriho, tukayikorera dukiranuka, kandi tukayikorera hakiri ku manywa, kuko bugiye kwira aho umuntu atakibasha gukora, kuko bugiye kwira aho umuntu atakibasha gukora, uzatungwa nayo wasenze, uzatungwa n'ijambo wumvise, burije ntabwo ari uruhinja, ntabwo ari amagambo yamwe burije. Valentine, hanyuma izo ndirimbo uri kuririmba zanditse aho ngaho zose? Nizo wandika zanditse mu bitabo? Nababwiye ko ntabwo bikunda kuzandika mu bitabo, ariko iyo bibaye ngombwa nabikora. Uba uzifite mu mutwe? Ntabwo njya nibagirwa ikintu wakoze. Mu mutwe harimo nk'indirimbo nka zingaho ubu ngubu? ntabwo icyenda zabura. 9 ziri mu mutwe zanjye, watangiye kuzandika mu mutwe rya cyangwa se kuzifata mu mutwe ryayo? Ubu guhera muri 2013 niho natangiye kujya mbyumva indirimbo. Abantu bagukurikiye ako kanya niki wabasaba kugira ngo impano yawe ibashe kuzamuka, ubashe kwigaragariza isi muri rusange? Abantu bangurikiye muri aka kanya kinabasaba nuko nyine batera inkunga kugira ngo nanjye mbere ko nagisohora. Usanzwe ukorera hano mu murenge wa Nyakabuye? Ni naho mu rugo? Wabahaye nimero yawe ya telefone, abantu bifuza barebe kwanza, babwira abantu bifuza, reba hano abantu bifuza kugufasha babahe nimero yawe. Uragerageza uyivuge cyane. 07 80 85 43 55 07 80 85 43 55. Ukaba witwa
nimero yawe kubaruyeho ariko ari indi mbaruyeho atubwiye Airtel TV ni kangahe 07 37 87 isubiremo 07 37 87 n'ubundi inzozi zawe ni izihe muri muzika yawe? nuko najya nanjye ndirimba abantu bababaye kuko nanjye kuzimba kwanjye nuko ari ibyo wenda umuntu ahura nabyo mu buzima we yamara guhura nabyo ariko bitewe n'ubundi nayampano aba afite sinzi bikaba nyine byamufasha. Twavuga ko ariho inganzo yawe yaturutse? Inganzo yanjye n'ubundi narimbaga muri ekodimu ariko ngira akana gato nkajya mbwira mu rugo ati ngewe nzaba umuhanzi. Byamubwira ati ngewe nzaba umuhanzi kuko nashaka kwirirwa nkomaza akajerekani kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ndi kuririmba gusa ari ugutera amakorasi. Biza rero kuba ndavuga ngo biranyokamo. Mu buzima busanzwe uririmbira Nyakabuye muri Nyakabuye. Kuba utaratera imbere nk'umuhanzi ku giti cyawe hari ahantu bihurira n'ubumuga ufite? Ntaratera imbere naho ntabwo byabura. Gute? Ushobora kuvuga ngo ndajya kuririmbira runaka bitewe n'amagambo y'abantu ujya abantu bakaguca intege abagutukanya bakavuga ati none mbega bashaka kunshimira cyangwa bikajya mu buzima bikaba ibyo bintu nabyo bishobora gutuma nshobora nyine iterambere ry'indirimbo zanjye bikagerwaho. Waba warigeze kwegera nk'abantu b'abaproducer aba bakora mu masitudiyo asohora indirimbo ngo muvugane? Ni icyo usaba abagukurikiye kano kanya muri rusange? Icyo nabasaba cya mbere ni uko bamfasha bakabwira bagenzi banjye bakajya aho kugira ngo bambwire amagambo anshyira intege mu gukora gutuma iterambere ry'umuziki wanjye cyangwa se ry'indirimbo zanjye byasubira inyuma ahubwo bikanasaba gutera imbere. Uretse indirimbo ya Vestine na Dorcas nta yindi ndirimbo uzi y'undi muhanzi? Abandi bahanzi bafatiraho nk'ikitegererezo. Hari indirimbo ivuga ya Mbonyi ivuga Nimba nibwo yibuka. nawe iravuga yitwa Hari Ubuzima. Yes, Hari Ubuzima. Iyo ndirimbo nayo iragira ifasha cyane. Ako kanya uhuye na Mbonyi cyangwa se Vestine na Dorcas nk'abantu watubwiye ukunda indirimbo zabo ukunda kuzifata mu mutwe n'icyo wabasaba? Duhere kuri Vestine na Dorcas. Nabasaba wenda bakagiye kuri agenda tukanafatanya byabitwaye. Hanyuma Mbonyi bose urabakunda cyane? ntacyo